mu minsi iri imbere dushobora kuba tudafite ikibazo cya network cyangwa se niyo twakijya kikaba ari gikeya. MTN ku bufatanye na Huawei bamaze gukora indi tekinoloji nshyashya yo kugira ngo bageze abantu network nziza kandi zizewe. MTN rwose imwe muri kampani nini cyane ikora muri Afurika nyine mu gutanga network ku bufatanye na Huawei, nanone nayo kampani nini cyane baje gukora icyo bita Alpha Antenna. Iyi Alpha Antenna ntago ari antenne isanzwe nyine nk'izindi twari tumenyereye. Iyi ni antenne iri gukoresha AI kuri uyu munsi wa none. Ubundi busanzwe bya bimenyerewe ko abakozi bakora mu network bajyaga nko ku minara byapfuye bakabikemura kugira ngo sinyari zongere ziboneka, ariko igitangaje kuri iyi antenna yo iraza gukoresha AI ku buryo ibibazo byayo izajya byikemura mu masegonda make cyane. Cya kibazo cyamaraga ibyumweru bari kugikemura kugira ngo network zisubire ku murongo bakagikemura mu masegonda make cyane, bitewe nuko nyine iyo system izaba iri kwikoresha izo antenna zo zazikoresha ubwazo ku giti cyazo. Ikaba rero ari n'intambwe ikomeye cyane kuri Afurika, kuko nyine ikibazo cya network kigiye kugenda gikemuka cyane. Urumva bigiye kongera tekinoloji muri tekinoloji mu gukoresha imbuga nkoranyambaga, aho uzajya ureba ibintu ukadownloading ibintu ndetse ukanahamagara nyine network zitazamo ibibazo byinshi cyane, usanga aho biza ari na bikeya nabwo kuzamo bigakemuka. Gusa nyine ntago biragera muri Afurika yose, aho bamaze gutestinga uyu munara ni muri Ghana honyine niho bamaze gutestinga uno munara. Ubwo nyine bw'umushinga watangiye urumva no mu bindi bihugu ni vuba. Ese nawe urumva iyi network antenne izagufasha? Tubwire.